n'amavuta meza pe umuntu akenera. Mba murakoze cyane ibijyanye n'amavuta byo ku buryo bwo kugira ngo dukore isabune. Namari mpungenge ku bantu bose bakurikira ho 250 ko ntago ari cyazo cy'amavuta ni question. Haba amavuta y'amamesa ushobora kuyakoresha, amavuta y'ubuto ushobora kuyakoresha, amavuta memo n'amavuta aturuka ku matungo nawe ushobora kuyakoresha. Ariko uyu munsi tugiye gukoresha amavuta y'ubuto. Utubwiyemo ngo n'amamesa ushobora kuyakoresha, ariko se ko tubona amamesa abakomeye nkaba mbona no yoroshye amamesa, ubanza kuyakorera iki? Ariyo ugiye kubanza gukoresha. Ok, murakoze cyane ibijyanye n'amamesa urabanza kuyateka. Abantu batabizi amamesa wenda ubu none ntago wahita ubyisha byose ngo birangire, ariko hari uburyo bayateka, mura kuyateka ukanatestinga akamera nk'asukika nayo nk'uko ngo akamera nk'asukika noneho ku buryo n'ababishaka kuyita yakoresha mu buryo bundi bugize ukayakoresha mu buryo bwiza twabereka uburyo ki agira agari umuntu nahita asobanura none ahangaha. Ubwo nta kabazo k'amatsiko naringiza ko hari uvuze hari ushobora kuzavuga ati mfite amamesa niyo nkoresha ugasanga yo nta gashyikika nk'ayo. Ubwo twagiye bitewe n'amavuta ufite. Yego, ayo ni amavuta turakoresha. Amavuta tuzakenera produit bita Sude Caustique. Sude Caustique ahangaha iyi ni solution. Iyi ni solution twateguye. Ubu terime tekinike muraza kwihangana, ariko ubwo nyine ni uko nguko yitwa. Ni Sude Caustique, ariko ubusanzwe ifite ukuntu isa. Yo iza ari utuntu tumeze nk'urubuye, sinzi nshobora kubereka ho gato. Nk'urubuye nari mbabwiye ko iyi ni caustique, ariko ubundi ubusanzwe izi meze gutya. Murayibona ijya kumera nk'umunyu, ariko two ni udusaro. Iyi ni produit chimique. Ariko iyo tugiye gutegura nyine birumvikana tuyivanga n'amazi. Nabyo ntabwo ari ibintu umuntu yategurira hano aka kanya. Icyakora abo bakeneye kubyiga nyine tubigisha tukabereka n'uburyo kibitegura n'uburyo wayitegura kugeza ugeze icyo gukora isabune. Ubu rero iyi twateguye niyo kugira ngo tuze kwifashisha gukora isabune twagenewe. Murakoze cyane. Hanyuma twakomeje rero kubikenerwa, tubaza gukenera indi produit bita whitening. Nagerageje kuyishyira muri kamvirope, ariko ubundi nayo ni produit murayibona ku buryo bumeze. Ibi nayo nta magarama nayo bakukeneye ko byo nyine umuntu arabibara akagira, ariko hari ibintu byose byoroshye kugira ngo bitegure mu munsi umwe cyangwa se mu gihe gito yakingana gutya. Ikindi isabune iyo ikora bano ikora mu buryo butandukanye, ariko iyo umunsi nagennye ko ndusha gushyiramo impumuro kugira ngo bize kugira iyi ni impumuro nateguye ka parfum. Ubwo rero nateguye parfum, epui hari indi produit twateguye iyo bita silikate. Iyi ni produit nziza cyane nayo mu gukoresha isabune, wenda ubusobanuro mu buryo burambuye nonaha ntabwo bise bigize, ariko mu ijambo rimwe ni produit ishobora gutuma isabune igira ireme, ni produit ishobora gutuma isabune imera neza. Ubwo rero nayo twabategura kugira ngo tuze kwifashisha mu gukora isabune. Ibi ni ibijyanye na produit tumaze gukoresha. Ibi byose tubifite turi buze gukora isabune pe cyane irangire, nta kindi kintu dukeneye. Ivuze ko wabuzemo na kimwe isabune udashobora kuyigeraho. Oya, ntabwo ari isabune. Tumaze rero kubona ibikoresho, tukomeza kugushimira cyane Wakwetu. Hanyuma ubwo tugiye gutangira rero process yo gukora ya sabune. Murakoze cyane. Mberetse ama produit chimique turi gukoresha, ariko noneho hari na materiel a utiliser. Materiel tumaze gukenera indobo, niyo njye nateguye, urayibona. Njye nateguye indobo ariyo tuza kuvangiramo. Ariko ntibikwiye ko n'umuntu ushobora kuba afite ibase ushobora kuvangiramo. Ubundi ni byiza ko muri rusange bavangira mu kintu kigari kigari, ikindi kimeze kiri plastique. Kubera iyi Sude Caustique ntabwo ari nziza ko ijyana n'ibintu by'ibyuma. Hanyuma turaza gukenera ikintu cyo kuvangisha, tubikenera umwuko. Dukenera umwuko mu kuvanga, kuko ibi ngibi ni ibintu bivangwa. Ariko nanone kubera ko turi mu isi y'ikoranabuhanga ndetse na tekinoloji zaragakemuye genda zoroshya akazi cyane. Ibyo nari kuvangisha n'umwuko ushobora no gukoresha akamashini. Yego, twe turakoresha
turakoresha imashini wenda ndaza kuyibereka yego ndabereka imashini tuzo gukoresha iyo tuzo gukoresha imashini iyi ni imashini dukoresha mu kuvanga yego kubera ko gusa ntibikuye ko umuntu nibikuye ko umuntu uri mu rugo ashobora kufashisha umwuko mu kuvanga ntabwo bikomeye dafite imashini hanyuma turaza gukenera icyo nakwita epuvete iyi ni epuvete abantu bifashisha mu gupima quantité y'ibyo tugiye kujya cyane ko turi mu bikeneye ibintu bisukika yego rero niyo turi buze kwifashisha hanyuma ikindi ndumva hari dufite ibingibi mu buryo bugereranije dushobora kuza gukora isabune kuko ndumva hari ibindi byari bigize kuko nk'amavuta bisaba kubanza kuyacumutsa tukifashisha imbabura tugatekaho ya mavuta murakoze cyane isabune tugiye gukora ni isabune ya yindi twumva ikomeye ya yindi ikomeye dukoresha mu gufura cyangwa se mu koza ibintu ko nabonye si ifite forume ubwo forume yo ntiza gukenerwa urakoze cyane birumvikana birumvikana turaza gukenera n'amaforumo turuze gushyira amabasi yasabune kugira ngo ize gusohoka ari umuti mwiza turaza no gukenera iforumo iyo dufite iforumo dufite uyu munsi ni izi ngizi izi forumo iyo wenda ubishaka usimugize yo kandi gatoya iyi forumo dufite yo murayibona yo usukamo nyine isabune yakuzuramo ikaza kumiramo amaforomo aba ari mu buryo butandukanye hari ziri flate hari zimeze nk'iyingiyi ubona imeze gutya hari n'iziba ziri nk'uruziga biterwa cyangwa se ziri kare biterwa n'isabune ushaka uko ibimeze yego icyo nashishikariza cyangwa nakangurira ku muntu waba wabyize ntabwo bikomeye kuko no mu rugo ashobora no kwihindura iforomo dushobora kubigisha uburyo cy'umuntu ashobora kwihindura iforomo ushobora no gukatana kabido cyangwa se n'igikombe bitewe n'uko bimeze ibyo ni ibintu so ahangaha rero tugiye kubanza gufata ya mavuta yacu twabasobanuriye tuyashyire mu ndobo ahangaha turafata ya mavuta tuyashyire mu ndobo nkuko yababwiye nayabasobanuriye donke ushatse wavangisha umwuko iyi wayitingi ukayivangisha umwuko ukageza byivanze hano ni ibintu bishoboka ariko bifata umwanya ntabwo ari umwanya munini ni kesiyo yuko ubivanga bikagira bikabiyera ariko nanone udakoresheje umwuko ushobora gukoresha imashini nk'uko nabibabwiye urabona imashini yo ni kesiyo imashini ukavanga dufite icyizere cy'uko ya munuza yacu ya mavuta yacu yivanze ya whitening yego ubu rero igikurikiyeho ni uko tugiye gushyiramo sude kositike urafasha sukiremo icyarimwe sukamo nta kibazo kimase iyo ushyizemo kositike uravanga kuvanga rero ugira
ukuvanga buriya niko amavuta yivanga ni acide caustique rero tugashyiramo n'impinduka igenda igaragara no kumaso tugashyiramo ya silicate tugashyiramo ya silicate twagize nkuko isabune muyibona hano murayibona uko imeze imaze gutungana ni gutyo bimeze abari isabune nziza cyane igize gutyo bitu bibona ure kintu cyagisigaye abari cyo kwishyira mu maforomo foromo zazo zitandukanye twe uyu munsi kwa prefere ko twakoresha ingi ariko hari n'izindi foromo tuzazibereka kandi nk'abantu bazagira amahirwe kuza aho dukorera tuzazibereka hari izindi foromo ku burisho no kuyikora ikarangira ihita isohoka yanditseho nk'izina n'urugero yego nk'ubu twitwa wakwetu cyangwa ushobora gusohoka yanditseho n'irindi zina ry'ukogenye sibyo rero iyo turayifata tugashyira gutya mu maforomo ugasuka ahandi muri wa mwanya wagenewe hagenewe gukorerwamo isabune ntekereza ko wambaye ga uraza kumfasha aka ngaka icyo gashinzwe no kugira ngo ujye ugira gutya nyine wiyuzurishemo ubwo nyine nawe ndagukoresha reka ndi umunyeshuri uyu munsi reka nkwereke inkuzurizaho gutya kugira ngo uze kuza kuzuramo nifashishije agasahane cyangwa se ushobora no gukoresha agakombe cyangwa ibikoresho dufite hafi mu cyane rwose ku buryo byoroshye kugira ngo buri wese ayibone iyi foromo ushobora no gufata ugasuka mu kandi kantu ako ariko kose abantu bazagira umugisha wo kuza tukigana muri wakwetu mfite icyizere cy'uko bazahava bimenye neza cyane kandi bazagira ikintu nabwira abantu kirazira kubikora bino bintu utambaye ga kirazira kikongera kikaziririzwa ni ukubera iki kuko izi ni produit chimique ni produit zishobora kwangiza umuntu mu buryo butandukanye ubwo rero bisaba kugira ngo ube wambaye uturindantoki kimwe ni uko ugomba kwambara n'uturindamazuru kugira ngo bino bintu utabihumeka
Isabella ndabona ubyumva cyane. Ubwo nkeneye abandi banyesha. Murabona ko muzasanga ngiye isomo ndigeze kure. Byose. Ngirango. Kigaragara cyo Isabella habereye biragaragara ko twiteguye kubona imiti 12 y'isabune. Cyane rwose. Batsindagira rwose ku buryo isabune igomba kuza igize. Ifite irene. Ushobora no gutsindagira gutya. Kaka ari mu iforomo. Ya mu making a sure yuko isabune yawe. Ibindi byo kurangiza byo nushaka se nko bigize. Kugira ngo tubitse. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Tu es un peu plus de temps. Tu es un peu plus de temps. Tu es un peu plus. Eh, ndebera kantu ka forum karimo ka kandi nabazo nyika kanuza mu hare. Kandi amaze ntago riri kwetuje. Kona wanya pantoka nyaka tu. Machine ni cyo zimashine zimara. Ushaka kuvanga n'amasaha abiri tarafata. Donc nkuko twatumaze kuvuga murabona tumaze kwishyira mu iforumu abiri bara amasabune dufite dufite amasabune 12 aburaho gato cyane izo dukoze ubu nubaho twavuga ko dufite imiti 12 rwose mu minota ingahe minota mike cyane kandi ni kuvuga ngo iyi minota iyi miti 12 ni umuti nawe ushaka gukorera iwawe buri wese yakawukoresha mu buryo bumworoheye wenda abazakomeza bakaza tukanabigisha ushobora no kudakoresha ino forum mbonye byo mu rugo byasa nk'igoranye bitewe na zira produit twakoresheje ndetse n'ibipimo ubwo byabyiza yo kuri wowe ushaka kumenya kuyikora neza ibanga ryo kuyikora neza ikaza ari umuti nk'uwo turi bose gukwereka kugana bakwetu araduha nimero za telefone aturangire n'ahakorera kugira ngo bizagende neza cyane ku muntu uzifuza kuhagera cyangwa se ku muntu uzifuza ayo masomo. Twakoze iyi ngiyi twakoze izino zigereje z'amagarama. Ubu izi forumu zipomye ko ari zimwe z'amagarama 600. Ariko n'ubundi ibikorwa ko dukora amazi zimwe z'ibiro. Yego. Nazo twazikora n'umunyeshuri bikenera twazimwigisha. Ubundi ntekereza ko umuntu wifuje kwiga kwangugisha mu buryo butandukanye. Hanyuma aha ngaha iba yarangiye ubu ngubu cyangwa se turategereza igihe kingana gute kugira tubone wa muti nyine ufatika. Bo ubundi muri rusange isabune imaze gukorwa gutya biba byiza itegerejwe hagati y'amasaha 6 n'amasaha 8. Ariko nk'ubu ngubu iyi ngiyi nekeza ko mu kanya dushobora ni tu transkubereka fetegereza no turakoramo umutano wowe tuze kubereka cyane ko ni sabune nziza ngo rero navuga ko abantu bakeneye kubyiga ntago ari ibintu ubonana abahita bigera gutya ngo bitube bifatira mu mutwe ariko biroroshye ko twegera tukakwereka ibipimo tukakwereka akantu icyo twakita idonido yego rwose nibyo ni murakoze cyane namwe turabashimiye cyane wakwetu turabashimiye cyane abakunzi ba Hot 250 TV yacu yizewe hanyuma reka tubabwire tuti ni kayi haba na zazi n'izari kide zirahari mwarazibonye mu kiganiro cyabanje ndetse n'izo huye urakoze Isabella uretse n'ibyo ngiye nazira z'amazi amaze akenda kubyigana ibyo tuzabigisha kuko kwikisha ukora ibyo kingana n'ikintu kitwa isabune cyose we are ready urakoze cyane baje muri HOT 250
Hot 250 TV yacu yizewe umuryango turateka turarya tukirinywa hamwe na wakwete hamwe na wakwete. Okay, so we are coming back. Twahoze tubabwira isabune twayikoze, twashyize amaforomo, twayiberetse. Ubu noneho ikintu tugiye gukora, tugiye kureba ko kandi nagiriye amatsiko kugira ngo isabune kwa kwiraza kuba ari yatubona. Tugiye kubikora amaforomo. Amaforomo rero kubera ko twashyizeho ikwiye nk'uko bisanzwe, tugeze hano ngizi za foromo zacu mwazibonye. Nahoze nkora nambaye ga mwabibonye, ariko impamvu nazikuyemo nuvuga ngo ibi ni isabune it's ready to be used. Ni isabune yiteguye kuba yakoreshwa. Kugira ngo tuyikuremo turabanza dufata icyuma duse nk'abaharura gutya, kugira ngo impamvu mparura aba ari ukugira ngo, kuko urumva isabune ni ukugira ngo bizadufasha kuyikura mu foromo ntacyo bitwaye, sibyo? Kandi binaringaniye. Binaringaniye, bifite n'agasuku keza. Cyane ko muri rusange nk'ubu gutyo nayishyizeho hariho iba yagiye ku ruhande mu buryo butagize, sibyo? Ntacyo biba bitwaye ibi ngibi. Ubwo niyo turi kubanza gukura. Ariko icyo nababwira cyo ya sabune ntabwo ikiri amazi, ntabwo mbese urumva ko ari isabune ifatika. Ihagije rwose. Nk'uko mwabibonye yatangiye ari ibintu bimeze nk'ibizi, ariko uko iminota igenda itambuka igenda ikomera. Niba yasabune nakubwiye ko ari isabune ushobora kuraza mu mazi utyo ntiyenge, narayigerageje rwose ndayizinga iyo narayikoresheje. So urabona iyo maze gutunganya no hejuru mba ngomba no kuyubura. Urabona ni ukubura, mba nabishyiriye ku ishashe kugira ngo bigire. Urabona nk'ahantu munsi ubona ko cyahameze, bisaba kugira ngo naho maharure kugira ngo bize kumfasha gukuramo yasabune neza. Urabibona? Ikintu nabwira rero abakunzi ba Hot 250, ibi ngibi ubona iyi ni isabune yuzuye, nubwo mubona ko ari amadeshe ariko abandi babigenza batya, ukabibumba neza nabyo bikaza kuba isabune yo kuza gukoresha, cyangwa wowe urimo kuyikora ukabiheraho cyane. Ushobora kubiheraho, ariko ibyiza kuruta ni isabune wakoresha mu rugo. Urugero ushobora kuba uri nko guteka, cyangwa se urugero nko guteka, urabona iyo umuntu ateka cyangwa se iyo umuntu yari umutetsi acuruza inyanya, ziriya nyanya zamenetse we nizarya mu gihe zira nziza arizo acuruza. Twebwe rero kuko ibingibi aba ibintu bya deshe nibyo byiza, ibingibi urabibumba gutya aba ari sabune, wabyogesha ibyombo, ibikoresho byo mu rugo, no gufura urabifurisha nta kintu bitwaye, ibingibi ni deshe ariko no gufura urabibumba gutya. Urabona nk'ubu kano karabumbye neza aka wakabika gutya, uraza kumfasha nta kintu bitwaye kuko iyi ni isabune n'undi isanzwe. Niyo nkayitunganya gutya kugira ngo nze kuza gukuramo umuti mu buryo bworoshye. Bumva nawe tuntu nta kibazo, tuza gutukuramo isabune tuza gukoresha nta kibazo. Umuntu witegura kuba yakoresha isabune yawe Wakwete Business Group Limited, tubumbe nta kibazo rwose. Ibyo ngibyo twe tubikoresha nka deshe, bivuze ngo igihe wakoze isabune zo kugira ngo ubone amafaranga ushobora kujya ubikorera tuno tworoheje ko kugira ngo ukoreshe mu rugo cyane rwose. Rwose ntacyo biba bitwaye. Urabona ko iyi sabune rwose se bien finyore, ubwo ni sawa cyane. Njye mbikoresha nka deshe. Umuntu uzagira amahirwe yo kuza kwiga muri Wakwete Business Group Limited azaba afite amahirwe, kuko tuzamwigisha ibirenze kuruta ibyo abona
kuri video. Ingi ibuko byagizihereyeho ukora iri yingi nyine ukabibanzamo cyane ko kiramo ya mafutuka ibushobora kubikoresha nta kibazo ushobora kubitegura mu byo utandukanye no usanzwe ari kuzikora ukora n'ibidashinga ngana gusanzwe n'umubye uteka ibirayi ha no mu rugo muteka ibirayi se nagira ibishishwa kandi bisanzwe Sawa zigira deshe nyinshi niyo mpamvu wayikoze ntabishobora kugira ikibazo icyo isabune gukoresha mu rugo ushobora gukora isabune yo kuyikuramo dukoresha akandi gatukoresha agakoresho nk'aka numvikana agakoresho kangana n'umuti w'isabune turayikuramo ugira gutyo ugasunika mu buryo bworoshye cyane agwa bukomeye agatikanye nakinjiramo nayigenda ivamo ugasunika gake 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 kugeza ubwo umuti w'isabune uvamo ke urayibona nkuko nababwiye umuti usunika gake gake kugeza uvuye mu iforomo murawubona voilà wow so uyu rero ni umuti w'isabune ubonetse uvuye muri za sabune twatemo turakora kose murawubona ni umuti w'isabune nziza murayo sabune nziza kamera ubu rero ikintu kiba gisigaye nk'umuntu ushaka gukora ubucuruzi branding bitewe n'uwigiye bitewe n'ushaka gukora business wariwe ushobora gukora ukandikamo umuti wanditseho hot 50 ngo abantu bawusome banditse gosomo wanditseho izina hot 50 uyu ni umuti w'isabune rero ubashe kuboneka cyane ngira utwibutse umwihariko w'isabune noneho bo murakoze cyane umwihariko w'ino sabune urimo kubonesha amaso yanyu ni umuti w'isabune twagerageje kuyikora mu buryo buri speciale wenda abazatugana tukabigisha nibo bazabona umwihariko wayo ariko ino sabune ni sabune umuntu ashobora gukoresha byibuza ugereranije n'izindi ni sabune ushobora gushyira mu mazi akaba ari sabune ushobora kuba yatinda gushira ugereranije n'izindi ku buryo ushobora kuyiza mu gitondo ugasanga nta kibazo ifite mu gihe hamwe n'ubushakashatsi bwacu twabonye dusanga zimwe na zimwe hagiye ushyira mu mazi mu gihe gitoya akabona zihita zijandama murakoze cyane rubona tukabona ko ni isabune nziza kamera reka tubashimire cyane rero mwakoze bye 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 thank you